Umusozi wa Rubavu ufite igice cyahariwe ibikorwa by'ubukerarugendo. Aha hantu igitekerezo cyo kwatunganya cyari kigamije gufasha abantu kuruhuka no kwidagadura. Ariko ikigaragara ibikorwa remezo byahashyizwe birafunze, ibindi byarasenyutse n'inzira izitarasenyutse zarasibye zirengerwa n'ibihuru. Aho ku musozi wa Rubavu witegeye neza ikiyaga cya Kivu, umujyi wa Gisenyi na Goma, bamwe mu bahatembereraga baje kwicisari n'inyota bavuga ko batanejwe no kubona aho hantu hatagikora, nyamara bari bishimiye uwo mushinga. Muri icyo gihe twasohokeraga tukabona ni sawa, tukabona nyine akarere karimo karabigiramo imbaraga kugira ngo uriya musozi ubyazwe umusaruro, kuko urabona kano karere kacu ni akarere k'ubukerarugendo, ndabizi abenshi barabizi. So twaje kureba rero, nyuma yaho twaje kugira ikibazo, tubona ahantu twasohokeraga tubona harahagaze, twibaza ikintu cyabaye. Kuri ubu ngubu hafunze rero, turabona hari cyabuze, kuko ari abakerarugendo basohokeraga babonaga ko akarere hari ikintu kinjizaga, ariko ubu ngubu hari ikintu cyabuze. Mu mizo ya mbere ubwo umusozi wa Rubavu ubwo wamaraga gushyirwaho bimwe mu bikorwa remezo byoroshya kuharuhukira n'ubukerarugendo, ngo ntihatembereraga gusa abatuye Rubavu, kuko n'abandi bakerarugendo bavuye kure bari baratangiye kuhagenderera, ariko kuri ubu ntibakihagera. Nkuko Rutagengwa Jean Marie Vianney utembereza abakerarugendo abigarukaho: uyu musozi niwo indikateri yacu, niwo wagombye kuba twifashisha mu kuexploita bimwe mu bigize ubukerarugendo bw'akarere ka Rubavu. Uyu musozi wa Rubavu kuba tutawufite nk'abatwa gaida nakubeshye, turi mu gihombo gikabije, kuko ntituri kubona ibyo duseringa, kuko ibyo duseringa by'ibanze ni ibingibi, ni umusozi wa Rubavu ukatworienta no mu bindi. Ibikorwa by'ubukerarugendo ku musozi wa Rubavu akarere kabyeguriye koperative Inshongore, ariko ubwo twakoraga iyi nkuru ntiyashatse kugira icyo itangaza. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu Kambugore Defense avuga ko koperative Inshongore yananiwe kubyaza umusaruro ibikorwa bayihaye, bityo bitareze muri Nyakanga hagomba kuba habonetse undi mufatanyabikorwa mushya. Harabahakoreraga ariko ubona bigenda buhoro, unarebye usanga bitarakunze kugira ngo bakore neza. Aha ngaha kubera ko gahunda ya Muhungwe n'ibere rya Bigogwe rirarangira n'ukwezi kwa gatandatu, kwa karindwi rero turakomereza kuri uyu musozi dushaka umuntu wawubyaza umusaruro. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bugaragaza ko buteganye kandi gukomeza kubungabunga uyu musozi, cyane cyane ku gice cyahariwe ubuhinzi hakigaragara ibyuho. Muri ibi bihe hari guterwamo ibiti bivangwa n'imyaka, hanacibwaho imiringoti mu rwego rwo gukumira isuri ikunze gusenyera abaturage batuye mu mujyi wa Gisenyi no mu nkengero zawo. Fredy Ruterana, mu karere ka Rubavu.